by'umusigaye ndi mu buzima bwo gusaba imbabazi no kuzitanga ubundi mu buzima bwo gusaba imbabazi no kuzitanga n'umuntu wese nagiriye nabi watanabizi n'uwo natekereje nabi mu mutima ariko atabizi ndamuhamagara kuri telefone ifite nimero ye nkamubwira ngo mbabarira nagutekereje nabi kwiye tekanongere kubaha ikazi mwese mukomeje kubana na Kwizera STV aho muri mu bice bitandukanye by'isi yose nkunda nyine kubivuga kuko mu mudukurikiye muri mu bice bitandukanye by'umwihariko abanyarwanda n'abaturanyi bacu b'abarundi mumva ikirundi bashinga ntahe ndabakengurukiye sibyo ra niko bavuga ni nkuko nguko bashinga ntahe ndabakengurukiye gose muradukurikirana kandi ni byiza cyane turishimye cyane dufite amahirwe rero kuba kuri uyu munsi tugiye no kubana n'umushinga ntawe wundi ari umupfasoni nka umupfasoni yes turwe n'umupfasoni rero ari mu Rwanda n'umwigisha hano mu Rwanda reka muri makeya cyangwa mumfunyapfunya yes utangire wibwira abadukurikiye muri aka kanya umuntu ukubonye bwa mbere urinde mu cyamake murakoze cyane amazina nitwa Munezero Nadine niyo mazina abavyeyi banyise Munezero Nadine ndu mubyeyi ndu mama ndavanga ikinyarwanda ari kirundi muri hangana ndu mama mvyaye umunani ariko abana bariho ni batandatu abahungu batatu n'abakobwa batatu abo Imana iracabarinze n'umutware wanje nawe Imana yashamurinze ndacamufise kandi turi kumwe kigeretse kuri ivyo nkaba ndu mu Kristo Yesu yangiriye neza nanje ampa kumumenya amagakiza kiwe ku buntu n'imbabazi ziwe hanyuma mu nzu y'Imana nkaba ndu muvuga butumwa bwiza bwa Yesu Kristo nkaba ndu umwigisha w'ijambo ry'Imana hanyuma mu kazi ka misi yose nkuko yababwiye ndu murezi umwigisha nkamboneho nakanya ko kuramutsa abigisha bose bo kwisi yose dusangiye umwuga wo kurera abana b'ibihugu byacu yego Yesu abahezagire cyane reka mitemera kuri iki ngiki abantu benshi ko bajya mu burezi batabukunda kubera rimwe na rimwe kubera ko abamo amafaranga makeya wowe bino wabigiye mu bikunda byo kwigisha cyane cyane ko mu kiganiro twagiranye nyuma ya mikro ubimazemo iminsi yego cyane murakoze ndayimazemo iminsi mfisemo imyaka 17 kuva muri 2004 kuva mu 2004 nari umwigisha gushika ni isaha ndacariwe n'ubu kandi ndeko ndakora ariko kuba ndi umwigisha suko ariyo yari domaine yanjye numvaga nshaka muri jewe numvaga nzaba umunyamakuru journaliste kubyo nabana twiganye secondaire bagumizaga bambwira ati rwose wewe uberewe no kuba umunyamakuru nanjye naravyiyumvamwo nkumva nkwiye kuba umunyamakuru ariko sinzi ukuntu byagenze nisanga mu burezi ariko navyo ndabikunda kuko nsanzwe nkunda abana ndakunda abana cyane kuva nkiri umwana muto na jewe narakunda abana rero urumva kubera nsanzwe nkunda abana ntibingora ndavyisangamo ndabishimira Imana naho amafaranga atari menshi ariko uko biri kose nshimira Imana ko nshobora muri uwo mwuga wanjye wo kwigisha ijambo ry'Imana ndawufatanye no kwigisha abanyeshuri nkaronka akanya nkiyiba nkabwira abana ubutumwa bwiza nico ndabikundira yego hanyuma abo mudukurikiye muri aka kanya yamaze kumenya ko uri umubyeyi yamaze kumenya amazina yawe ariko arahita avuga ati se bite aje gute se kandi agiye kudusangiza icyagiye kutuganiriza ijambo ariko reka tuze kanza tuvuge ku buhamya bwawe uri umwe mu babyeyi babaye mu rugo uburyo warutangiyemo uburyo warubayemo ariko kuri uyu munsi kimwe mu kintu ushishikariza cyangwa uganira n'abandi ni intwaro yo kwihangana mu bikomeye ukaguma mu rugo nubwo bihari ibyari bigaragaza yuko wakagombye gufata umwanzuro wo kuruvamo reka tubitangireho gatoya ku myaka 20 nibwo winjiye mu rushako
kurusha ko waruzi ko bizagenda neza nyuma haza kuzamo ibibazo wenda uraza kubidusangizamo n'uburyo waje guhangana nabyo uyu munsi ukabukiri kumwe n'umutware wawe wavuye mu rugo incuro zigera muri enye nimba zitanarenga yego hanyuma ubidusangizeho gato ya byagenze gute byari bimeze gute gatoya murakoze cyane okay nka biografi gatoya mazina mwayumvise Munezero Nadine mvuka ibujumbura mu Burundi mvuka iBurundi bujumbura mu bwiza kuri 877 kuri 8 numero 77 niho mvuka ni naho nakuriye naho nigiye amashuri ya primaire abanza mama wanje ari umunyarwanda kazi yari itabye imana muri 2004 papa nawe niwe yari umurundi ndi imbera byombi papa umetis bwo nago ndavugeraho kabisa papa niwe yari umurundi nawe yafuye muri 1992 umva papa niwe yafuye imbere ya mama tuvukana turi batatu abakobwa babiri n'umuhungu bose bariho abavyeyi nibo bataje rero urugo rero niwe ari mukuru nije nari mukuru nije nari nije ndi mfura yiwacu hanyuma na mutoyi wanje hanyuma na musaza wacu nabo papa rero yaje gupfa muri 1992 mama aza gupfa muri 2004 nari nayo babwiye nuko urugo rero ngewe narugiyemo ndangije secondaire ngiye ntangiye na university ndi muri université muri 2004 2003 muri 2003 kuko mama yise afa muri 2004 aribwo maze nk'umwaka ngeze mu rugo ariko urugo uburyo narugiyemo ntabwo twakoze mariage twarishingiye kwa kundi mu kinyarwanda bavuga ngo nukwishingira kwe n'umutware wanje ko twari tumaze igihe kinini dukundana kuva niga mu wa kane secondaire twari tuziranye nuko turishingira nubwo twishingiye ariko nta minsi yahaciye tudahice tujya muri etat civil twishingiye muri mu kwezi kwa kabiri 2003 mu kwezi kwa 12 twaciye tubasha kujya muri etat civil iyo leta y'u Burundi cyo giye cyitanga promotion ku bantu bose tabantu bose mu bana mutandizwa amategeko atabizi turabahaye promotion muze babandike ku makomine aho twita makomine hari iwacu natwe tuca turagenda muri ico kivunge cy'abandi tuje kwiyandikisha kuri komine ubutegetsi burabimenya ari nayo mpamvu nyine nuko basi tuhita tujya no muri eglise no mu rusengero naho nyine yari eglise Pentecote niyo yasengeramo iyo bita Pentecote i Burundi ahantu bita mu Rumonge nabwo ari Bujumbura iyo eglise rero baradufatanya nabo muri eglise mbega tukora mariage yo mu rusengero no muri etat civile iyo iraba tuba tubaye umwe nkuko bavuga ati mubaye umwe na pasteur yaraturahije muzobana gushika ryari gushika gupfa cyo cyarabaye nuko rero ngeze mu nagiye muri rugo umubyeyi wanjye w'umumama niwe yari akiriho ntibyamunejereje yarifuje ati umwana wanjye nanashaka ko yoheza kaminuza bishobotse akagenda n'i Buraya rabahanagiye si no Bujumbura ahantu twovugane mu cyaro biramubabaza cyane ashaka no kuza kunkurayo wari nyogokuru wanjye ariho aracyariho ari we nyina mubyara amugira inama n'abandi bavyeyi baramugira inama ati oya umwana ntumukureyo yagiye mureke atazavuga ngo ni wamutesheje urugo ejo akaza gutaho mwikoma mureke ivyo mu rugo biragora cyane nibi munanira inzira imutana ntazo yiyoberwa uzobona agarutse kandi kweri ndahashitse buriya abakobwa benshi bagiye kurongorwa baba bafise mu mutwe wabo ishusho y'uwo bashaka kuzobana baba bafite ati n'ibyo baba bifuza baba bamaze guplanifia bagapanga ati ndashaka umugabo wanje azuwameze uku ariko bamwe amahirwe barayabona bagasanga birahuye bakwiye gushima Imana ariko jewe nanje uwo nari napanze siko nasanze bimeze narahashitse nsanga binyuranye n'ivyo nifuzaga ntangira kubona ibintu bitari byiza kuri kote yiwe naho nanje kumbure hari utwo namukosereza kuko nanje sindi mutagatifu sindi umweranda nanje birashika nkamukosereza nta muntu yovuga ngo aratunganyije na kwijana ariko naho namukosereza ariko we rero kuri kote yiwe nabonaga bindenzi ntashobora kuvyihanganira ntangura urugendo rwo kwahukana
nahukanye inshuro zine ngenda ngaruka aza kuntora ansaba ikigongwe ngaruka nagaruka nkasanga cya kibazo kiracyari cya kindi mwihangana ariko ubwo mukwahukana nahukanaga mu mavakansi kuko nari ndi mu kazi nyine nkavuga ni nta kazi baragaha abandi urumva nkagenda ari mu mavakansi namara nka desemene ntago nagenda ngo mari giheke ni cyane ko ntari mfite naho najyaga mama nari kujyaho yari yitabye Imana nagendaga mu mafamiye muri amafamiye nahagera bakambwira ati wowe turagusiporta uruwi wacu ariko abo bana uzanye basubize kwa papa wawe ubwa mbere bari bakiri babiri nsubiye kugenda ubwa kabiri ubwo bari batatu ngira ngo ko nabyaraga hafi buri mwaka nuko nkagenda muri vacances ya desemene agahita mpamagara akaza kuntora nkahita ngarutse no mu kazi ubwo numva ku ishuri ya gatatu harimo abana bawe maze kuba bakuru nkabasiga kwa papa wabo nkatwara nk'umutoya cyangwa se batoya abanyuma ko bari bo ntwara ubwo baba ndi nasize mu rugo bakankumbura nanjye baba ndi natwaye bagakumbura papa wabo bakamubura rukaburudubi kenshi nagendaga ari mu vacances nkamara deux semaines za vacances ku nshuro ya kane niho nigeze kumara amezi atatu hoho kubera nabonaga byandenze byabaye byinshi ntagishoboye kubyihanganira ndavuga nti rero cette fois-ci ubu mfite akazi kanje ndahembwa mfite diplome yanje umugabo adahari uko biri kose ndashobora kwibeshaho nkumva ko bishoboka ko nshobora kwibeshaho umugabo adahari mfata inzira njya gupanga ndaja kwipangira hirya yaho twabaga ariko amagogwa nahaboneye nahise nsangana nibeshye nagiye numva kabisa ndi strong numva ko nzibeshaho adahari ariko buri Imana yari nzivuga ati umugabo n'umugore bafatane babumwe iyo mana ntiyari yihenze yari izi akamaro umugore azogirira uwo mugabo kandi yari izi n'akamaro uwo mugabo azogirira uwo mugore nk'uko Bibiliya bivuga yuko umugabo ari umutwe w'urugo umumama nawe akaba umutima w'urugo bityo bagafatanya bagafunda famiye Imana yabishyizeho ntabwo yari yibeshye nanjye mageze nari nsanga nibeshye rero nese nsanga nibeshye mura batangira kuza abagabo benshi baza kunshaka homba reka nkubwire nubwo bavuga ngo rakijijwe ijana ku ijana ntagushobora kubura na kuderanja abagabo barakunda kuderanja abagore sinzi impamvu nubwo wabirinda gute babona ko atankingi ihari mana baraza nyine iyo nyine ubemereye ukabemerera utabemereye ko baraza pe baraza bambuza umutekano icyo gihe ku nshuro ya kane ari imbyaye abana batanu nari mfite abana batanu ni nizo mbyaro nari ngeze ya bari abana batanu bariho ariko imbyaro zo za ubwo ni ukuvuga zari zirindwi abana batanu ari bo mfite abo bantu babaga hirya yacu nk'uko bamwe bari banzi bakavuga ati umva ko waje hano rero uwa gatandatu uzamutubyarira neza bakaza bakwemeza ko uwa gatandatu ugomba kumubabyarira bashobora kubyibaza ngo uwa gatandatu uzamutubyarira sikizima waje hano aho tukubona njyewe nkabiyama nkababwira ntumva mujye mukizwa njye ndakijijwe umubiri wanjye n'urusengero rwa mwemu yera sinshobora kwicafurisha ikintu cyacu cyose ndafise umugabo wanjye nubwo tutari kumwe umva ntangiye kumwemera kandi namutaye mureba ndafite umugabo wanjye nubwo tutari kumwe ariko arahari mwebwe sinkeneye ayo mezi atatu yagiye kurangira ari ibibazo ubwo abapasiteri bo kuri ya eglise yabo nubwo we bari baramuciye muri eglise ndanabashimiye cyane n'abavyeyi beza ntibaretse kumukurikirana no kumufashiriza urugo ngo nuko atakiri muri eglise baramufashije baranshaka barantumaho baraduhuza abo bapasiteri bo kuri eglise ya Pentecote y'ahantu biti cabara ndabashimiye cyane bakukira misiyoni yitwa misiyoni ya Mugara yego nukuri bambere abavyeyi kujya nta nabavyeyi nari mfise bambere abavyeyi barasubira baraduhuza baratwumvikanisha bambwira ati jya mu rugo urera abana wihangane urera abana bambere abavyeyi nyine barasubira nabo baramwihaniza ati noneho ugerageze nawe ube umuntu mwiza ntusubire kumutesha umutwe murera abana mureke gutera abana umutima mubi mbese batubera ababyeyi batugira inama barasubira baraduhuza ariko baje kuduhuza
nanjye namaze kwidesida muri njyewe yuko nkwiye kugenda nkihangana kuko icyo gihe hose narasengaga kuko njye nasengaga muri eglise yitwa Vivante y'i Burundi niho nasengeraga hano I Kigali nsengera mu itorero imbaraga z'amasengesho amahoro ndumvuga ubutumwa mu itorero imbaraga z'amasengesho amahoro iri sonatibe muri rompwe mu gikari cya Equity Bank niho iryo torero riri aho ngaho rero maze kuza gukorera akazi hano I Kigali niho nahise nkomereza gusengera niho nakomereje imirimo yo gusenga ariko wumve ko hari igihe nari naragaruse mu rugo nkagaruka ariko nta mubabariye ari ukugaruka gusa kubera abana ariko muri njyewe nkumva sinamubabariye rero nkomeje gusenga muri iryo torero ryacu umwuka w'Imana akajya nsanga akambwira ati muri kumwe ariko ntabwo uramubabarira waraje ariko ntabwo uramubabarira utamubabariye rero ngo wumve yuko umubabariye bivuye ku mutima ntabyo urimo urasenga nubwo washaka ukanabire kukisohokera rwose ntabyo urimo urasenga iryo jwi nkabanza kuri negligence mvuga mubabariye n'ibintu yankoreye wumve naragarutse ariko karacyariyo mvuga mubabariye n'ibintu byose yankoreye gatoya ngushiye mu ijambo kugira ngo tubihuze nibihe abantu wenda bashobore kumva wari umaze kugira abana batanu ariko hari ryari hari umwe mwakura byibuka umwaka byari irimo kugira ngo tubihuze nibihe by'uyu munsi nicyo gihe cy'ibyo bya biri kuba hari muri 2015 kuko nibwo twaje hano mu Rwanda muri 2015 nibwo ariko bwo nahise mbyara n'uwa gatandatu nahise mbyara n'uwa gatandatu ariko twari turi kumwe n'ubundi twari kumwe ubwo umwana wa gatandatu nubwo yaje kuvuka yavutse naragaruse n'ubundi nyine n'ubundi nababwiye yuko ntabwo natindaga nubwo nagendaga mu vacances kandi izo voices zabereye I Burundi ntabwo ari naha zabereye I Burundi nagendaga mu vacances nkamara ibyumweru bibiri akaza kunora nkaza gutya ariko kuri iyo nshuro ya kane rero ariko yo yabaye nagarutse yabaye amezi atatu ariko ngaruka twari tukiri I Burundi nabwo twari tukiri I Burundi ndagaruka ngarutse ndahagera ariko numva nabwo ntamubabariye numva ntamubabari nkumva aka mutima mubura cyarimo rero nkomeje gusenga Imana ikomeza kumbwira ati utamubabariye nubwo washaka ukareka gusenga ndatinda rero nkomeza gusenga Imana kuko kubwanje numvaga binkomereye nkomeza gusenga Imana n'Imana rero umfashe kuko njyewe nk'umuntu ndumva ntambabazi mfite ariko rero kumfashe ndashimira Imana rero yaje kumfasha impa uwo mutima w'imbabazi z'ukuri ndetse mwuka wera ampa antibare inkingi ni inkingi antibare barabyumva bose iwacu tuvuga ngo ni inkinzo mwuka wera aza kumpa inkinzo ku mutima ndabyakira ndamwiyakiraho yewe ndanabimumenyesha kawe turi kumwe ndabimumenyesha ndamubwira nti sheri sinari bwa kubabarire ariko uyu munsi nisa ndakubabariye ku makosa yose twagiraniye ni nanjye kandi umbabarire ku bintu ntakugenderagaho neza ndashaka ko tutangura bishasha tukarira abana nuko tuhita dukomeza kubana gutyo iyo antibare nabonye ni ukuvuga ngo n'ubu si ukuvuga ngo wenda twabura icyo dupfa abantu babana hari igihe bishika bakagira akantu bapfa ariko ntabwo kantwariye igihe kubera iyo antibare ntabwo kantwariye igihe hamwe no gusenga Imana ibasha guhindura ibintu hamwe no gusenga nini Imana yahise imbwira ati ngiye kugukoresha ariko ubanze umubabarire maze kumubabarira rero niho haho Imana yahise itangira kunkoresha mu ivugabutumwa ritandukanye mu mabisi hehe hatandukanye nkomeza gukorera Imana n'isaha ndimo ndakorera Imana n'umutware wanjye turi kumwe n'abana batubona bose twese turi mu rugo bimeze neza ndabishimira Imana yo mu ijuru gatoya mbere yuko wenda turi buze kureba misomo ababyeyi bahura n'ibibazo mu ngo kandi wenda bagatsindwa ndetse bagafata n'umwanzuro wo guta umuryango reka tubanze turebe hari igihe cyageze ushaka no kwiyahura ahangaha byari byagenze gute kugira ngo bigere aho mva wakiya ku buzima
murakoze kubinyibutsa twari twabiganiriyeho ni ukuvuga ngo harageze igihe nyine muri izo periode zaho nagendaga nyine ingaruka kuko urumva ko ibyanjyanaga n'ubundi byanasanga bihari nkasanga n'ubundi birahari nageze ahantu ndavuga ntari kubundi wakwiyahura nkipfira ngapfa rwose nkagenda nkaruhuka nkumva ko aribwo naba nduhutse ariko nkuko Theogene yabiririmbye ati irizaba imbuto ntiribungwa ntabwo Imana yankundiye ko ngira umutima wo kwiyahura ntabwo nashoboye kwiyahura nayise mubigerageje gute dusangize gato kuri situation wakoze iki ntabwo nageze kuri acte ariko narabyifuje mu mutima narabyifuje mu mutima gusa tu ntangira gutekereza ajya byauziki sumu ya panya aricyo yamfasha umuntu yayinywa yapfa ariko nyine mbese nagize ibitekerezo cyane byo kumva yuko nakuyahura kuko numvaga nta babyeyi naki aho wahukaniye ati wowe turagusiporta ariko abana bawe twarakwase nkumva birandenze nyine byanze bikunze uyu muntu aciye mu buzima cyane cyane ubuzima navuga ngo bukomeye ikintu cya mbere kivamo ni isomo akuramo ariko kuri uyu munsi uri kuganira n'abana b'abakobwa bari kukureba bakiri batoya bataramara guhitamo ariko kandi no kuganira n'ababyeyi noneho hari umubyeyi turi kumwe muri uyu mwanya ufite ibyo ari gucamo uyu munsi bikomeye yumva ko wenda byakemurwa no kuba ari buze kuva mu rugo hakaba n'undi noneho wanataye urugo uyu munsi we byaranze ndetse n'umutima wo kubabarira nawe afite abantu batatu nk'umuvugabutumwa nk'umwigisha ushingiye ku buzima waciyemo ndetse n'amahoro byakuzaniye ubonye umwuka wera gufashe kugira ngo umubabarire icyo byakumariye hanyuma ukabibasangiza kugira ngo bagire isomo bakuramo murakoze cyane abantu batatu bose ndabasangiza ndi hano kugira ngo dufashanye Yesu abahezagire cyane ni ukuvuga ngo mpereye ku babyeyi tuvuge bari mu rugo nk'isomo nabasangiza nuko bakwihangana bakajya bihangana kuko nta muntu aba parfait ijana ku ijana ari umugabo akihanganira umugore ari umugore akihanganira umugabo kwambaje kubabyereka mvuge ku babyeyi ababyeyi bakwiye kwihangana kubwo kurengera abana babo buriya abana iyo batabona ababyeyi babiri mu rugo ngo babone ababyeyi babo bakwiye kandi bakiriho Imana itarabahamagaye abana birababaza ku buryo bishobora no kubatusha psychologiquement mu mutwe bigashobora no kubangiza mu mutwe ihe ibyo nabonye ari ibintu bikomeye cyane rero nk'umuma musenga nkuko iyi televiziyo Kwizera Yesu TV ifatiye cyane ku ijambo ry'Imana ifatiye ku ivuga butumwa ry'ijambo ry'Imana ubwo ni ukuvuga ngo abo tuganira nabo n'abantu bakunda ijambo ry'Imana nimba bataranakizwa bumva bifuza kujya mu nzira yo gukizwa rero uwo mumama namubwira ngo yakwihangana icyo ari cyo cyose atari ukuvuga ngo agiye kumwica agiye kumukubita igipanga amwice ariko ari ibindi ingeso iyo ariyo yose umaze kubusenga nk'uko ijambo ry'Imana hariya mu Bikorinto Bikorinto ba mbere igice cya karindwi guhera ku murongo wenda w'icumi gukomeza habivuga ngo umumama atejejwe ashobora kwezwa ku bw'umugabo wiwe yejejwe cyangwa se umugabo atejejwe yakwezwa ku bw'umugore wiwe yejejwe nk'uko habivuga rero wewe umaze kuba ukijijwe ugomba kwihangana hamwe no gusenga umumama agomba kumena in vido priere mva akagira ubuzima bwo gusenga cyane kuri uyu murasenga n'urugo rwawe rwose rurezwa kubwo ari amasengesho nawe mutware wawe ku ngeso iyo ariyo yose afise ashobora gukizwa ku bw'uko abona umwihangana muri izo ngeso ziwe mbi ni ukwihangana kubwo kurengera n'inyungu z'abana njyewe nabonye umunezero maze kubona ko ngarutse mu rugo nkatuza abana bakambona nanjye nkababona tukaba turi hamwe twiga ukuntu urugo rwabaho turi tugenda inama twumvikana mu nama nabonye ari ibintu byiza cyane nk'umumama rero namugira inama y'uko yakwihangana agasenga kuko ibi byose tunyuramo n'imisaraba na Yesu yarawe manza umusaraba yarawikoreye wacu w'ibyaha byacu arawikorera paka agera naho adufira ku musaraba araducungura umwenda wari ukingirije ahera ucikamo kabiri twese tubasha kwishikirayo rero iriya misaraba rero natwe nishobora kudutinya Yesu umwana w'Imana natwe nishobora kudutinya kandi tujye twibuka ko ngaha ku isi atari wacu
aha kwisi tuzokoma dura nibigeragezo ni panda teremuka biraduga bikamanuka nimba uyu munsi ari amahoro ejo ubuzi ko hashobora kuza kantu kagoranye ariko nk'umuntu asenga nk'umumama asenga agomba kuguma mu buzima bwo gusenga biguma vyoroha agasenga imana eh numusaraba nyene buriya uretse no kuvuga natwe bwa babyeyi namwebwe babasore cameraman imana iguhumugisha namwebwe babasore buriya mufite imisaraba yanyu buri muntu kuri domaine yiwe afite umusaraba wiwe nshake nkubwire ko nabari abana twigisha muri class bafite umusaraba w'amasomo wo kwiga nawo numusaraba nabyo birabakomerera harimo ibibagora bikabananira nabo numusaraba buri muntu wese kuri domaine yiwe ariho abafite umusaraba umuremereye rero nimba ufite uwo musaraba udafite ikigeragezo cy'umugabo ufite ikigeragezo cy'umwana yamunaniye udafite ikigeragezo cy'umwana afite ikigeragezo cy'umuryango mbese ni imisaraba gusa hamwe niyo misaraba rero nta kindi atari ugusenga eh nukuyemanga tukayikorera tugasenga imana ubundi imana yo ikaza ikabihindura kandi imana ibasha kubihindura nangi urabona ko yabihinduye ndayishima hanyuma kumukobwa nawe ndamufitiye inama urambajije abantu batatu umukobwa inama mufitiye nuko nkuko natangiye mbibabwira kuko natangiye mbibabwira umukobwa mu mutwe we abafite ishusho y'umuntu ashaka ko bazabana ukuntu azaba ameze ariko umukobwa fete attention hari igihe uwo wifuza atari uzabona rero ugomba kubanza gusenga imana ukagenda ubizi kugiye ukabitekerezaho neza ku buryo ugeze mu rugo ibyo uzasanga uzashobora kubyihanganira ukavuga uti narabyemeye twarafatanye baradufatanyije nta singiye gusambura foye kubera aka kantu akantu ko ariko kose ubonye ugasenga imana ikazi kagakuraho nejo haza kandi ugasenga tugomba gusenga kugeza igihe tuzatahira iwacu mu ijuru nta umumama rero nawe yagiye niwe wambajije wa gatatu nawe yabuze imbabazi nange urumva ko bitari byoroshye kugenda kane kose yego nubwo abaga ari mu mavakanse ariko urumva ko ari kenshi nuko nange nari nananiwe no gutanga imbabazi rero nawe namusaba namugira inama yo gusenga gusenga n'ijambo ry'Imana ribivuga ngo musenge ubudasiba gusenga ugasaba imbaraga mwe mu Imana akaza akakuyobora iyo umwuka w'Imana ubundi ahari ibintu byose biba byikora nimba bazi ujya kumva ziraje nk'ubu ngewe hari ubutumwa afite maranye iminsi Imana yabumpaye ro 12 bucya ro 13 ku itariki 12 z'ukwa 8 z'ukwa izo kwa munane buki ari 16 hari mu ijoro ryo kwa gatatu buki ari kwa kane hari ubutumwa Imana yampaye bwo butumwa numvise buteye ubwoba bujya guhura n'ubutumwa umumama yitwa mama Eric ariko gutanga kuyoboka Mana TV narabukurikiranye birasa birinda gusa nge ntago yabwiye byinshi ariko ibyo yambwiye birahari eh maze kubyumva n'ukuntu uburyo Imana yabimbwiraga imbaraga z'abagazirimo mu kubimbwira bwanteye ubwoba ku buryo ubusigaye ndi mu buzima bwo gusaba imbabazi no kuzitanga ubundi muzima gusaba imbabazi no kuzitanga n'umuntu wese nagiriye nabi watanabizi n'uwo natekereje nabi mu mutima ariko atabizi ndamuhamagara kuri telefone ifite nimero ye nkamubwira ngo mbabarira nagutekereje nabi kwiyeze tugeze mu gihe kibi edayeri n'uwo mama yagiye akavuga abuze imbabazi namugira inama n'ukuri ko yagira imbabazi nimba badafite n'abana basa akagira imbabazi uwo yita ko ari umupagani akaza akamwerera imbuto nawe akazakizwa kubwa imbuto abona kwamwerera nukuri usenga udatanga imbabazi ntacyo nta juru ry'abadatanga imbabazi Imana yavuze ngo dutanga imbabazi kugira ngo natwe tuzabashe kuzigirirwa rero udashoboye gutanga imbabazi bisaba umwuka wera guhiza imbaraga ubone imbaraga ushobore gutanga imbabazi nawe uzabashe kuzigirirwa umunsi wari wose rero nta kuvuga ngo urasenga udashoboye gutanga imbabazi icyo kintu se cyaba ari igiki wenda hari uwavuga ati impamvu wenda byabaye byaragukomereye nibyo ariko biza no kugukundira no kunda mu mutima wenda wumvaga yego ari mu rukundo rw'abana ariko n'umugabo still nubwo ari umunyamakosa ariko wumvaga ari n'urukundo at least rurimo rukeye eh cyane rwose kuko nari namukunze pe narinze mujyaho kuko numvaga mukunze kandi nawe yarankundaga kuko nawe yatankunda nago yari kunjyana iwabo eh rero narwa rukundo rwaragarukaga rwaragarukagamo eh
nkagiha agaciro nkatekereza nyine mbese kugira ngo ushobore gutanga ibabazi neza ubasha gutekereza n'ama positive yabayemo ntupanse kuri negative gusa ibintu byiza byiza mwabayemo ukabikurura ukabikurura ukibuka ko ni Imana igusaba kugira imbabazi ukibuka ko ni Imana idusaba kugiranira imbabazi tukababarirana ubwo wamara kubyibuka ibyo ukibuka nibyo bihe byiza mwagiye mugirana bikagufasha bikagufasha kugira ngo ugere kuri etape yaho ushobora gusaba imbabazi eh hari ni jambo ry'Imana hano wenda twarebaho rivuga ukuntu dushobora guhana imbabazi reka turirebe hano hano mu ba Korosa 12:17 Korosa 3:12-17 reka tuhasome wenda reka tuhasome kuko dufite dictionnaire yacu tugenderaho twebwe abakristo hano gatatu Abakorosayi 3:12-17 reka dusome mu izina rya Yesu Kristo nuko nkuko bikwiriye intore z'Imana zera kandi zikundwa mwambare umutima w'imbabazi n'ineza mwambare umutima w'imbabazi n'ineza no kwicisha bugufi n'ubugwaneza no kwihangana mwihanganirana kandi mubabarirana ibyaha 12 hatangiye avuga ngo nkuko bikwiriye intore z'Imana zera nkuko bikwiriye intore z'Imana zera kandi zikundwa mwambare umutima w'imbabazi aba batahumvise neza ni mu Bikorisayi 3:12-17 ngo nkuko bikwiriye intore z'Imana zera kandi zikundwa mwambare umutima w'imbabazi n'ineza no kwicisha bugufi n'ubugwaneza no kwihangana mwihanganirana kandi mubabarirana ibyaha uko umuntu agize icyapfa n'undi uko ugize icyufa n'undi ubabarirana mubabarirana niko kwagusabana imbabazi musabana imbabazi mubabarirana para kuva njyewe byarangiye ntabwo ntacyo tuzongera kuvugana kandi reka mbabwire bene data imbabazi zongeyeho ngo ariko izo ntambabazi zirimo je te pardonne mais ndakubabariye ariko aho ntambabazi batanze rwose n'ubwashaka kanabyihorera n'umuntu ashobora kubira umuntu ngo aramubabare ngo ariko ntazongere no kunsuhuza ndamubabare ariko ntazongere kwicaraho nicaye ndamusese ni imbabazi izo ntaga ari imbabazi ngo nkuko umwami wacu yababariye abe ariko namwe mubabarirana ariko ibigeretse kuri ibyo byose mwambara urukundo kuko ari rwo murunga wo gutungana rwose imbabazi urukundo imbabazi urukundo urugo rurakomeza ari rwo murunga wo gutungana rwose mureka amahoro ya Kristo atwarire mu mitima yanyu ayo mwahamagariwe kuba umubiri umwe kandi mugire imitima ishima kandi mugire imitima ishima umutima ushima no kuvuga ngo kunyurwa kunyurwa nibyo ufite ukanyurwa n'ukuri amahoro ya Yesu akaguha ukumva ko aguhagije urumva ko nibyo ijambo ry'Imana ridusaba ijambo rya Kristo ribe muri mwe rigwiriye rifite ubwenge bwose mwigishanye muhugurane muri zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka muririmbana Imana ishimwe mu mutima yanyu 17 niho tugiye gusozerezaho ukavuga ngo kandi icyo muzavuga cyose nibyo muzakora byose mujye mubikora byose mu izina ry'umwami Yesu mushima Imana data wa twese kubwo urumva maze kuba urimo urakora ibintu mu izina rya Yesu nimba uvuze uti ndamubabariye mu izina rya Yesu ibintu byose twe kwa Kristo dusabwa kubikora ngo mu izina rya Yesu Yes rero murabyumva ikintu cy'ambere kiba kigamijwe su kuza ngo ahangaha wenda tuvuge byagenze gutya na gutya na gutya na gutya icyo tuba turi kureba nuko muri isi tubayemo yaba nge uri kuvuga yaba uri kutwumva nta numwe muri twebwe umwere
buri wese uwamujora cyangwa se uwamureba yabona ari umunyamakosa mu buryo bumwe cyangwa se ubundi rero byanze bikunze hari inama atanze na Dine zishingiye ku buzima yaciyemo kuri uyu munsi arashikamye ari kumwe n'umuryango we umuryango uranezerewe ari kumwe n'umutware ndetse n'abana ni ibintu binejeje cyane na uyu munsi hari byo uri gucamo hari byo uri kunyuramo bikugoye ariko kwihangana kandi bikoze byose bigakorwa mu rukundo n'ibyo bishobora gutuma ejo neje ubundi ubuzima bwawe bukomeza kwaguka reka rero ngusabe tugana ku musozo nimba nta nkuniganye ijambo tuze gusengera Imana maze dusenge Imana dusabire ingo dusabire abana b'abakobwa batarashaka kugira ngo Imana yonyine abariyo izubaka ingo zahazaza abari bafasha ndetse n'atari amahoro Imana niyo nyine ifite kuba yatanga amahoro kandi mu buryo bwuzuye yego murakoze cyane mbere yuko dusenga nk'akantu nakongeraho nuko bino biganiro ni byiza bivuga ku ngo kuko urugo ni rwo fondasiyo y'ibintu byose n'igihugu kiba igihugu gihereye mu rugo umwana ureze ukamushyira mu mashuri akiga akazaza kugira akamara igihugu nuko abarerewe umuryango mwiza uzareba abana bari mu mihanda badafite abantu bakurikirana usanga nta burere kandi ugasanga nta nyungu ku gihugu rero urugo iyo rubaye rwiza n'igihugu kigomba kuba cyiza kuko umumama yagize amahoro mu rugo agiye mu kazi akazi agakora neza kuko afite amahoro mu rugo umupapa nawe afite amahoro mu rugo nawe niko kuko n'abapapa barahari bafite ibibazo ku bw'abagore babagoye afite amahoro mu rugo akajya mu kazi n'akazi agakora neza umusaruro w'igihugu ukaboneka rero nibyo ni byiza cyane Imana ikomeze gufasha ingo reka dusenge Imana data mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye cyane Imana uri Imana y'ibubashira Imana igira neza niwe wavuze ngo urugo rubeho rubaho uhereye kuri Adamu na Eva nuko Mana yo mu ijuru none tusengeye ingo ingo nyinshi zirahangayitse sizo mu Rwanda gusa sizo i Burundi gusa sizo muri Amerika gusa sizo muri Zambia gusa sizo muri Congo ku isi hose Satani yahagurukiye urugo kuko azi neza yuko nasambura urugo azaronse abantu benshi azisasira mu nyenga y'umuriro none niyo mpamvu mana muri kano kanya aho turi ku zino kamera za Kwizera Yesu TV dusengeye ingo zose zo ku isi yose mana kugira ngo abari wo ugira impinduka uzana ababyeyi bafite imitima yabananiye kubabarira mana ubashyiremo imbabazi zawe mana ubahe kubabarira nuko n'abatware nyine bafite umutima wanangiye banze kubabara abagore babo mana ubababarire hari n'abandi benshi babana ariko bakabana tambabazi bafitaniye reka mana nkuko ijambo ryawe hano ryatubwiye ngo tugiranire imbabazi izo mbabazi re kuzisuke imitima y'abantu bose bo ku isi yose abatwumva bari hirya no hino abari muri Amerika abari muri Zambia abari mu Burayi abari muri France abari muri Kenya isi yose mana uyihaze imbabazi zawe kugira ngo mwami dukire icyago cy'uriya murwanizi uzaba ukoze nyaguhora ku ngoma shishikara utugirira neza abakobwa bagitegura kurushinga mana ubaye kugira amahitamo meza mbese muri make mana abantu bose ubahe kugira inyota yo gusenga kuko nibasenga nkuko ijambo ryawe rivuga ngo nta kintu kiza kubasabye bawe utabibiye akabanga uzabasha no kubibira akabanga kibigiye kubagirira nabi urakoze kuri Imana igira neza tugirire neza nyaguhora ku ngoma ni mu izina rya Yesu Kristo umwami mukiza wacu amen.